ugaragiye kugabizwa ububabare kuko yashoboraga gusoma misa ntihagire n'utura yafashe ubenya muri urwande yahindanye ho agatsinda anajyakamibeshayiga bavandimwe naje kuvumbura ko icyiza nazajya bafite n'agacyayi hafi aho kuko namwe nabonye mwambuze ibyunzu shayiga muri icyo gihe abanyamibare bongera guterana karikiratirise zishya ku wundi mubare warushaga uwa mbere ariko bananirwa kubarura hoho zuzuye amacapati zari gutikirira inyamirambo iyo kiyobetsibyibuze capati imwe yagombaga kuba ifite diyametere ya mikono eshanu icyakora hoho zuzuye ibishyimbo bya kafuzo ngo hari uwari ufite karikiratirise yahagurutswaga na generateri ebyiri n'amabuye ya tijeri na kariseri 24 n'umurasire shayiga ngo nubwo yari ataragera ku gisubizo cya nyacyo ariko ntibyari kujya munsi y'utungunguru 77 shayiga ibigega by'amaminwa ngo byari gusukwa ku gikombe umwuzure byari guteza minema ntiyari kubyikuramo amahoro shayiga muri icyo gihe kandi nabwo umwuka wera aramanuka batangira gucibwa amafaranga dore ko nyuma yuko mama soso ngo yazanye ibya munoti fiyadi n'umukobwa we na zako shayiga undi mupasiteri yavumbuye umusore wari ufite ibibazo byinshi ku buryo ngo rwose ngo iyo adaturi 300,000 ngo Imana itari kubona ikandara ngo ibyo bibazo bye ngo bikemuke koko uwo pasiteri ataraca amafaranga agira ngo Imana ntago ikorera ikofi amatangazo ya katedrali amaturo yatuwe kuri misa y'ubushize umuryango remezo wa Sireyi Kwini witiriwe indabo za Mariya shayiga amakahu 4 ni ukuvuga inote 4,200 noneho umuryango remezo witiriwe diaspora wa Amerikani ahari bakoze inama tere n'ubu nta kintu batuye Cyusiyusi wo mu muryango remezo witiriwe Zambiata yatuye ikawa ebyiri n'inyenda imwe umuryango remezo w'imbere mu gihugu wa Mamuvunyusi Jean Pierre uyobowe na Rishari Barindiyusi watuye amanota akaba akaba 15,000 Pascariusi nta mushobora yaragerageje nawe yitera icyuma turi faranga rimwe bavandimwe mu kanya ndabatamo kandi kamesa kuko ubu ngubu ndabona ko musigaye mutura ngiye kujya mbatamo buri gihe hello guys nabasuje mu byubahiro byanyu njyewe ndi Rwanda Bitcoin niyo mazina yanjye icyo nje kubabwira ni application ibahereza amafaranga buri munsi utunze smartphone iyi application itarimo ni igihombo uri kwitera iyi application mbaza ngo ni iyi application yitwa FinTouch FINTCH yes no kuko babispelling iyi application rero ikora ite ni application y'umunyamerika bamwita Bob Lambert afatanyije n'uwitwa Morgan kugeza ubu ngubu biri gukorera mu bihugu birenga 7 ya mbere ni USA Singapore Malaysia China Indonesia hakazaho Korea hakazaho India hakazaho na Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu ubwo ni Dubai ego hanyuma ikaba izaba launched muri Nigeria mu kwezi kwa 8 uyu mwaka
ubu ni muri 2023. Ubwo rero yes, ugitanga profit rero investment ushizeho uguhereza 1% every day, every 24 hours. Nubwo ngo investment yose ushizeho iguhereza 1% every 24 hours. Nubwo ngo investment yawe ushizemo yose mu mezi abiri yonyine iba yikubye inshuro ebyiri, hanyuma mu mezi atandatu ikaba yikubye inshuro umunani, mu mezi 12 ikaba yikubye inshuro zigera muri 64. Uvuga ngo ushyizeho igihumbi cy'idolari urugero mbahaye, ubwo ngubwo bivuze yuko mu mezi abiri kizaba kibaye ibihumbi bibiri by'idolari, hanyuma mu mezi atandatu kibe kibaye ibihumbi umunani by'idolari, hanyuma mu mezi 12 kibe kibaye ibihumbi 64. Sawa sana, i-downloadinge muri App Store cyangwa Play Store ubundi utangire gukora amafaranga.